bimeze bite. Wenda nibaza iki kibazo birumvikana yuko ngibajije wenda nka mwarimu, ariko namwe mushobora kuba mwatekereza muti ibishyimbo dukwiriye gutera tuba dukwiriye gutera ibishyimbo bimeze bite. Ibi bigori tubitera mu buhe buryo rero? Nako ibi bishyimbo tubitera mu buhe buryo? Tube tumenyereye ko dutera akajagari. Ese akajagari karera nk'uko watera ibigori wabiteye ku murongo kandi ugatera bibiri bibiri? Ndabona mwarambiwe. Ukabitera dutere rusange. Ibigori tubitera ku murongo tugatera bibiri bibiri nk'uko twabiteye, ariko nanone tukirinda kubicicika kuko nabyo bigira iki umwanya biterwamo. Ninde watubwira rero umwanya twateramo ibyo bishyimbo byacu? Kuri zingahe zindi? Kuri 20. Ibishyimbo se biriya bishingirirwa mama Louise yavuze bitera muri santimetero zihe kugira ngo bitazajyanana maze tukabura umusaruro. Reka tubaze Munyemana dufashe. Ibishyimbo bishingirirwa tubitera mu zihe santimetero? Twabonye yuko biriya bitoya tubitera muri santimetero 20 kuri 40, naho ibishingirirwa tubitera muri santimetero zingahe? 30 kuri 50. Nta watwunganira? Birashoboka yuko ushobora kuba watera kuri, ariko ibishyimbo rimwe na rimwe wirinda yuko bishobora kuba byaryanana kugira ngo bitazaguha umusaruro uhagije nk'uko ubyifuza. Sibyo? Ushobora kubitera mwazira santimetero avuze. Ushobora nanone kuba wareba uko umurima wawe ujya ubasha kuba wakwakira cya gihingwa wateye, ukareba uti mbiteye muri ubwo buryo bishobora kuba byajyanana haba umusaruro, ukaba wabitera nanone mu zindi ntera ushobora kuba wareba. Twagira ngo rero tuve kuri iyo gahunda y'ibihingwa byo hasi turebe nanone igihingwa cya kawa.